nongeye kuba ikaze rero mwe mwese mukomeje gukurikirana W250 Rwanda nk'uko mubimenyereye. Aha ni kuri wa muryango mugari wanyu aho dutegurira hamwe ibintu byinshi dushobora kumenya mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Uyu munsi rero nateguye yuko turi buze kuganira hamwe uburyo dushobora kwita ku isuku yo mu kanwa kacu cyangwa se uburyo dushobora kuhakemurira ibibazo byo haba hafite. Ndagusabye rero ukore subscribe n'ubu utari wayikora, naho ngaho handitse subscribe mu bara ry'umutuku cyangwa se aho ngaho handitse s'abonner mu gifaransa. Nguhaye ikaze rero ntabatindiye. Rero nkuko nari maze kubikubwira yuko tugiye kuganira ku isuku yo mu kanwa kacu. Ikintu cya mbere ukwiye kumenya yuko mu kanwa ari ahantu umuntu wese ashobora kubona mu buryo bworoshye cyangwa se ashobora kumva mu buryo bworoshye, akumva nyine ikintu kivamo. Ndavuga niba ikintu kivamo harimo umwuka mwiza cyangwa se umubi. Hari umuntu uvuga ukahita wumva mu kanwa ke afite badeya, nyine ukumva umwuka we ni mubi, ukumva uranuka, ukumva n'ibyo akubwira ntabwo uba ukibyumvise. So ntabwo nshaka rero ko abantu baba kuri ino YouTube channel yacu yuko bazajya baba muri abo bantu. Ikindi ni ukuvuga ngo mu kanwa ni ahantu hari ibintu byinshi, ahantu hashobora kugira bagiteri nyinshi bitewe n'ibyo turya. Ugasanga nyine kubera ko utahitayeho indwara zijemo ari nyinshi. Niyo mpamvu bagiteri mbi ziba zajemo, ukarwara indwara nyinshi, ukarwara imitsi y'amenyo, urwara iryinyo bakarikura, nabyo burya nabyo aba ari uburwayi. Niyo mpamvu rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe tips zitandukanye cyangwa se ibintu bitandukanye wakora kugira ngo ugire mu kanwa heza, utandukane n'izo ndwara zose, kandi ubeho neza, ugire umwuka mwiza. Nibyo ngibyo rero. Ikintu cya mbere rero ukwiye gukora niba ushaka kugira mu kanwa heza cyangwa se amenyo meza cyangwa se impumuro nziza, icya mbere menya igihe cyo kuborosa cyangwa se ita neza igihe cyo kuborosa mu kanwa kawe. Nimvuga nga kuborosa ubyumve ko kuborosa ntabwo ari kwa kundi umuntu aborosa rimwe ku munsi. No, ntabwo ukwiriye kuborosa rimwe ku munsi. Ukwiye kuborosa inshuro hagati ya 2 n'eshatu, ariko abahanga bavuze ko ari byiza kuba waborosa 2 gusa ku munsi, mu gitondo ubyutse ndetse na nimugoroba ugiye kuryama. Impamvu rero ukwiye kubyuka ukahita uborosa ni uko umaze igihe kinini ufunze umunwa, umwuka urimo imbere utawusohora, nyine mu kanwa hasa nkaho hananiwe, ibyari birimo nyine bikwiriye gusohoka. Ikindi rero impamvu bakubwira nimugoroba ukwiye kwirirwa amanywa yose urya nta kibazo, ariko mu gihe cyo ugize ibyo urya warangiza ukwinyuguza amazi mu kanwa ukayacira nta kibazo. Noneho nimugoroba bya bindi byose byagiye bijya mu menyo byose ukamakinga sure yuko uryamye wabikuye mu menyo yawe. Bizatuma rero amenyo yawe akomera, bitume mu kanwa kawe hagira umwuka mwiza, bitume nyine biba fresh, nyine biba byiza cyane kurushaho. Ikindi rero cyo nakubwira muri tips naguteguriye ni ukumenya korogate ukoresha. Menya korogate ukoresha imeze ite, ibiyigize ni bike. Ahangaha naguteguriye korogate ngewe nkoresha ino korogate, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ukoreshe nk'iyo nkoresha. Ariko icyatumye nkoresha ino korogate, nagerageje korogate zigera muri 3, ntabwo ari ngombwa ngo nzivuge amazina. Narazigerageje, amenyo yanjye akajya azanaho utuntu dusa n'umuhondo. Rero nari ndikubwira ko nazigerageje, amenyo yanjye akazaho utuntu dusa n'umuhondo, bituma nyine nkora ubushakashatsi nshaka korogate ishobora kumbera nziza. Ariko ikintu cya mbere nakubwira muri korogate uzajya ukoresha iyo ari yo yose, ukoresha korogate irimo fluoride. So sinzi niba nyine hano byagaragara, biba biri hano hasi kuri zino korogate. Bivuze nyine ino fluoride ni nziza ku menyo cyangwa se mu kanwa, ituma nyine mu kanwa hazamo fresh air, mu kanwa nyine
hakazamo impumuro nziza. Ikindi ino Florident ituma amenyo akomera, imitsi y'amenyo nyine ikaba yakomera ikamera neza kurushaho. Ikindi ino Florident ikintu ikurinda mu kanwa, ituma ya mitsi byayo byose bigenda kuko yifitemo nyine ubushobozi bwo gutuma imitsi ikomera cyane iyo mu menyo. So rero be sure yuko Florid irimo muri korogate ukoresha. Ikindi rero cyo nakubwira, menya igihe cyo brosada yawe imaze. Be sure, hari umuntu usanga akoresha mu by'ukuri brosada ye akayimarana igihe kirenze umwaka cyangwa se imyaka 2 akoresha brosada imwe. So uyu munsi rero ni umunsi wo gutandukana nabyo, ntuzongere gukora iryo kosa, ntuzongere kugwa muri iryo kosa. Hano nakuzaniye brosada. Ino brosada igura 200 mu by'ukuri. Ino brosada ntabwo ihenze, sibyo? Ntabwo ihenze. Hari brosada zishobora kuba zigura n'igihumbi ndetse n'andi menshi, ariko be sure nubwo yabigura 10,000 cyangwa igura miliyoni, brosada yawe ntikajye irenza amezi 3, kuko iyo imaze kurenza ayo mezi 3 ntabwo iba igifite ubushobozi bwo kuba bwakesha amenyo yawe. So rero ni ukuvuga ngo ahangaha ino brosada yanjye nari nyimaranye icyumweru kimwe, ariko niba uri kureba neza hano ahangaha twatangiye kuvamo ubwa buroso bwabo bwatangiye kuvamo. Ni ikikwereka ko muri amezi 3 uburoso nyine ntabwo buba bugifite ingufu bwo kugira icyo bwagukorera. So be sure rero ujye umara igihe kinini utekereza ku buroso bwawe, utekereza ngo cyangwa se binagushoboke wenda ari korogate ishobora gutinda gushira, ariko uburoso ujye wibuka nubona bwatangiye kuvaho tuno tuntu, aya menyo yatangiye kugenda atandukana, ujye uhita ubureka ugende ugure ubundi, nibyo byiza kurushaho. Ikindi rero cyo nakubwira, akangaka nagiraga ngo manze nako singataruke. Please my friend, hari ukuntu ababyeyi bacu baba batazi cyangwa se batitaye ku bintu baba badukorera, ariko naje gusanga korogate nyinshi tuba dukoresha, hari igihe cyo ukoresha korogate itajyanye no mu kanwa kawe. Urugero ni ukuvuga ngo ushobora gukoresha korogate wowe uri mukuru, ariko kubera kugira ubute cyangwa se no kutabimenya, korogate ukoreshejeho n'umwana wawe w'imyaka 2 cyangwa se umwaka n'igice cyangwa se imyaka 3 akaba ari yakoreshaho. So wenda hari hashobora kuba hariho korogate zo wakoreshaho n'umwana wawe agakoresha, ariko ntabwo ari nyinshi. Akenshi zo dukoreshaho usanga ari iz'abantu bakuru ukayihereza n'umwana. So nk'urugero nabisomye ahangaha, hariho kuri iyi korogate nzi ko abantu benshi bayikoresha, ni korogate nyine isanzwe, hariho yuko umwana uri munsi y'imyaka 6 iyi korogate ntabwo yemerewe kuyikoresha. Please mujye mubashuwa rero, ushobora kugenda mu mafarumasi, ushobora kugenda kwa muganga bakakubwira korogate nziza ushobora guhereza umwana wawe, kuko iyo umuhereje korogate irenze ubushobozi bwe, please uba umwangiriza amenyo, uba umwangiriza mu kanwa. Rero tujye tubyitaho, ababyeyi babyiteho, bamenye korogate bakwiye kugurira abana babo. Ikindi cyo ukwiye kumenya, niba ushaka kugira mu kanwa heza, be careful y'ibintu urya. Be careful mbitindaho cyane, kuko niba usukura umunwa w'itabi, umunywi w'inzoga cyane, umuntu ukunda kunywa ikawa cyane ndetse n'ibindi muri rusange, be careful, kuko uko urya ibintu byinshi cyangwa se ibintu bishobora kukwangiriza mu kanwa, please mu kanwa kawe hagenda hagira ibibazo byinshi. Urugero niba unywa itabi, ntugire ngo uzapfa kugira mu kanwa heza ku buryo bworoshye. Bisaba kubyitaho cyane cyangwa se kugira ugire igisubizo cyiza cyo mu kanwa, ukaba wava kuri iryo tabi cyangwa se kuri izo nzoga. So ni ukuvuga rero abantu barya ibyo ngibyo se cyangwa babayeho muri ubwo buryo bakwiye kuba be careful cyane, kuko bakwiye kwita ku menyo yabo cyane. Ikindi rero cyo nakubwira ni ukuvuga ngo mu gihe cyo urimo kubrosa, ubyutse mu gitondo cyangwa se ku mugoroba ugiye kuryama, be sure yuko
ubroshere hagati y'iminota 2 n'3. Ntube nk'aho umuntu uza ngo amasegonda 5 akahita arangiza. No, kirage ntabwo ubrosheje, kandi ujye ubrosa neza witonze, kuko iyo irishinya uryangije, ni umubiri woroshye cyane, uroroshye cyane. Ugomba kuba shuwa yuko uri kubrosa buhoro buhoro witonze, ujyana hasi hejuru, kandi kubrosa ntabwo ari ukujyana gutya gusa, ugomba kujyana muri cycle gutya, ugenda nyine woza hasi no hejuru ukagenda ubikora uko nguko. So nibyo ngibyo rero. Ikindi cyo nakubwira, mu gihe cyo ugiye kubrosa, hari umuntu ugenda kubrosa, so muri cyo video agashyiraho akantu gutya, agashyiraho kano gakorogate gato gake cyane, urabona ko katanagaragara. Niba ugiye kubrosa rero, be sure yuko ushyizeho korogate igaragara, warangiza ukabrosa neza hejuru hasi hose, ukabrosa neza kandi witonze. Ikindi rero cyo nakubwira nyuma yo kubrosa n'ibiki byose, ururimi rwawe no hejuru mu nkanka y'akanwa kawe, ukwiye kuzajya nibura 2 mu cyumweru ugafata agatambaro keza ugashyiraho amazi ukahanagura neza. Ntago uzapfa kugira impumuro mbi. Ikindi kandi, niba mu kanwa kawe hakomeje kuba hahumura nabi, ukwiye gukora, wenda hari ibyo ngibyo wabona bitemeye, ukajya kwa muganga, ukagenda kwa muganga, ku muganga w'amenyo, ukamubwira ikibazo ufite. Hari abantu baba bahumura nabi mu kanwa nta kindi kibazo bafite, ari uburwayi, atari uko abatahitayeho, ahubwo ari uburwayi busanzwe, nk'uko ushobora kubyuka ugasanga warwaye. Icyo gihe rero niwumva uri gusimayilinga nabi cyangwa se impumuro yawe ari mbi mu kanwa, uzihutire kujya kwa muganga, kuko ni indwara mbi. Ikindi ntabwo abantu benshi bakunze kucyitaho, ntabwo abantu benshi bakunze kugihereza umwanya. Mu mwaka abahanga baravuga ngo ukwiye kwipimisha mo kabiri, ukagenda ku muganga w'amenyo, ukagenda ukahasama, akagupima, akakurebera niba nta ndwara ushobora kuba ufite, cyangwa se niba hari n'izo waba wenda kurwara, bakazivura zitarakomera cyane. Niyo mpamvu rero usanga abantu benshi ukarwara nk'iryinyo ugakomeza ukaririraho. So please, nujya wumva ufite ikibazo hano mu kanwa hacu, nta pièce de rechange hahari, nta kindi kintu bahindura. Ushobora nko guca ukuboko bavuga ati bazakira, ikindi mu kanwa nta kindi kintu bagushiriraho. Ukwiye rero kujya uhitaho cyane, ukakorera isuku, ndetse iki cyanyuma turangirijeho, ukajya ujya kureba umuganga nibura 2 mu mwaka, amezi 6 asoza umwaka. So rero nk'uko twe tumaze kubiganiraho, tips wakoresha kugira ngo ugire mu kanwa heza, cyangwa se mu kanwa hadafite impumuro mbi. Igisigaye ni ukuzajya turebera hamwe, ese wabigenza ute ufite amenyo y'umuhondo, wabigenza ute, hari ibintu byinshi ushobora gukora amenyo yawe agasa umweru mu buryo bworoshye. Ndagushimiye rero wowe twabanye muri ino video yose. Niba hari icyo wungutsemo gishyashya, ubitubwire muri komanteri, kandi wibuke gusangiza abandi ino video, kuko ishobora kugira icyo yabafasha. Ikindi baranayikoze, utubwire ikindi kintu tuzaganiraho ubutaha. Njye yari Warida Nzayisenga, mu kanwa keza, inseko nziza. Bye.